kwa Kim Joung ene niho tugiye kuba turi Kim Joung ene mu ijoro hafi saa 8 z'ijoro yakoresheje ikitwa Paredi ku basirikare bose ba banosi Korea cyangwa Korea y'Amajyaruguru. Uyu mugabo mwibaye intro ya gatanu akoresha Paredi mu gicuku, abandi baba bari kugona abandi bapfumbatanye, awe yakabyutsa abasirikare none bagahita batwara muri Paredi. Ndagusuhuje nguhaye ikaze nanone kuri RwandapaparazziTV ni very frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze gufata inyakira amajwi zanyu kugira ngo tujyane gatanu kuri gatanu. Dukubita iyo subscribe tuyikunda bya cyane, na urabizi ko ariyo mwimerere wacu. Iyo tutarabona subscribe tuba tutishimye cyane. Ngaho yiduhe muvandimwe none ubundi twinjire mu makuru nk'uko bimeze. Nibura umusangwa ukaba dusanzwe tubana muri aya makuru, ndagusabye ugerageze ufata iyo link uyishire kuri WhatsApp stati yawe, noneho no muri groupe za WhatsApp ubamo, Twitter, Facebook hose yitambazeyo nk'umuntu w'umusaza. Noneho ubundi duhite tuwirukanka twigire mu makuru atari hivumbi tugiye kuba tubagezaho. Tugiye kwirukanka tujye muri Asia kwa Kim Joung ene niho tugiye kuba turi Kim Joung ene mu ijoro hafi saa 8 z'ijoro yakoresheje ikitwa Paredi ku basirikare bose ba banosi Korea cyangwa Korea y'Amajyaruguru. Uyu mugabo mwibaye intro ya gatanu akoresha Paredi mu gicuku, abandi baba bari kugona abandi bapfumbatanye, awe yakabyutsa abasirikare none bagahita batwara muri Paredi. Aho yabajyanye ni kugisekuruza cyase ni kugisekuruza cye, mbega kwa sekuru ubyara papa we, niho aho ngaho niho babashije gukorera iyo za Paredi. Iyo harebye ubona ari nka kumanywa, shobora kwibeshya mu mafoto muza kuba muri kureba ukaba wakwagera uti yende uko bimeze kose ni kumanywa cyangwa se ibi byabaye ari kumanywa. Ariko niko hameze iyo hari ibirori cyangwa se hari ibindi bintu bikomeye biri buhakorerwe, babikora mu gicuku cy'ijoro cyane. Ndetse ibingibi nta muntu uramenya kubera iki Kim Joung Un akunda gukoresha Paredi mu gicuku hafi saa 8 z'ijoro, abajenerali baba bari maso bakubita ingoma babyutse, ndetse bose urebye nta no kuryama kuba guhari, ahubwo aba hari ikintu cyitwa imyitozo karundura. Kim Joung Un yari ahari. Ibi rero byari ibirori bigamije iki? Byari ibirori byo gushimira abasirikare bose bagiye bagerageza gutanga ibitekerezo no ku kintu cyose bakozeho ku byerekeranye n'imbunda za kirimbuzi Kim Joung Un, ndetse kwa Kim Joung Un muri Korea ruguru bagezeho. Izi bombe zose aba bantu mureba basaga n'abari bari kuri party cyangwa se mu birori, bose ni abashinzwe kuba bakurikirana ibintu by'izi bombe za kirimbuzi, imbunda zikakaye za nuke ya bose bakoramo, ndetse n'ababihagarariye bari bahamagawe, ndetse bahamagawe kugira ngo babashe gusangira n'umukuru w'igihugu ariwe Kim Joung Un mbere yuko babikora. Nanone byabaye ku munsi wo kwizihiza imyaka 75 iki gihugu kibashije kubona ubwigenge, ubwo cyabashaga kubaho kiciye kuri kino gihugu cya South Korea. Ndetse kugeza ubu iyo niyo nkuru irimo iratredinga cyane, haba mu binyamakuru, byo muri Asia ndetse n'ibindi byo mu Burayi. Byose bagiye basubira kuri ino Paredi yakozwe mu gicuku, ndetse ngo ubu ni inshuro ya gatanu Kim Joung Un akoresha ibirori mu gicuku cyane. Nkubwiye ko ibi birori byabaye ku munsi wo kwizihiza imyaka 75 ndetse iki gihugu kimaze kubona ubwigenge, ari nabwo bakoraga ariwe nabwo cyacikagamo kabiri, North Korea ikabaho ndetse na South Korea nayo ikabaho. Kugeza ubu rero nibyo birori bari barimo, baboneraho n'umwanya wo gushimira cyane abasirikare bose bagiye bakora izi za ballistic n'izindi mbunda n'ibindi bisasu biremereye imizinga byagiye bigerageza gutestingiraho berekana aho bageze bakora ibibunda bya kirimbuzi. Aba bagabo bashimiwe cyane na Kim Joung
Joung ubwo yafataga ijambo arababwira ati ndabasabye mube maso ndetse mwitegure mukora imbunda zirenze kuri izi ngezi kuko mushaka kwibwira yuko dutekanye cyangwa dufite amahoro ariko ndashaka kubabwira ko hano ku mugabane wacu wa Asia ntabwo dutekanye habe na gatoya nta kuntu dushobora gutekana dufite South Korea hano tukagira abanyamerika hano tukagira abayapani badakunda amahoro habe na gatoya ati musinzi ikintu mwebwe muba mubiyona gusa cyo nababwiye nimushiremo agatege tugerageze turebe ikintu kwakora ibirwanisho bikakaye cyane ni nabyo banatuziho naho ibyo kuvuga ngo amerika izageza kudukanga cyangwa se ikindi gihugu ngo kizageza kudukanga cyangwa UN ibyo birabareba twebwe cyo tugomba gukora no gukora imbunda zirinda igihugu cyacu kandi zikakaye cyane ndetse Kim Jong Un yababwiye ati ubushobozi ntabwo dufite bwinshi cyane ariko ubwo gukora imbunda bwo tuzabubona uko byabimeze kose urumvise iryo jambo nta bushobozi bwo gukora ibindi bintu bafite ariko ngo bafite ubushobozi bwo gukora imbunda izarizo zose za kirimbuzi mu gihugu cya North Korea ngayo nguko ngira ngo Kim Jong Un we nuko nguko yiberaho ntabwo azi guca ibintu ku ruhande uko abitekereje nuko abivuga ati rwose ati amafaranga yo gukora ibindi bintu ashobora kubura ariko yo gukora imbunda za kirimbuzi ntabwo ashobora kubura ngayo nguko byari ibirori byabaye ku munsi w'ejo mu gicuku cy'ijoro hafi saa 8 z'ijoro ngo nibwo Kim Jong Un ngo abayumva ari fresh ngo ndetse ni nabwo abayumva ashobora kuza kureba neza igihe igisasu cyaba kirashwe akareba ukuntu kigenda bikamushimisha cyane reka twongere dusubire mu kanya na gakuru nari mbazaniye ako ngako nako ngo mubanze mukamenye mutaza kugenda mukakumva handi kandi nanjye nagombye kuba nakabahaye Uwiteka akomeza abahezagire wari mukeya cyane hafi n'imipaka ya Ukraine mu Burusiya ariko kandi Ukraine niyo yari yiteguye cyane yuko iza kugabwa ibitero ahubwo Zelensky we yakoze ibishoboka byose atanguranwa Putin abari wo mukindagura aramukubita ibintu byinshi ibintu bitigeze bishimisha baba abanya Ukraine ndetse n'abarusiya aho banya Ukraine bagerageje kujya ku matwita yabo bakagenda bavuga bati ntabwo byari bikwiye ku itariki 31 ahubwo iya nareka bikabanze bakinjira mu munsi mikuru ndetse noneho ubundi president Zelensky yashaka kwihimura akihemura ibyo ni bimwe byagiye bivugwa n'abantu batandukanye mu comments wabonaga bari bababaye ndetse batishimiye igikorwa cyabaye ku gihugu cy'u Burusiya ndetse nakubwiye ko ibingibi byose bishobora gukorwa ku itariki 31 ntuzabona hari ikintu kidasanzwe kiba cyakozwe mu gihe tuba turi kwinjira mu wundi mwaka nta kindi kiba cyabikorewe umuntu abari kubaka civile kugira ngo mu mateka azabaho hazabeho kuvuga bati kanaka mu gihe kiniki niki yari ari mu ntambara cyangwa yari ari mu bihe nibi ariko yari ifashe akora ibingibi rero ngira ngo murabisobanukiwe neza impamvu ibingibi biba byakozwe niyo ngiyo niko bimeze rero abafungwa ubu ngubu bari muri famiye zabo barimo barakandwa ibiseba bakubiswe abatarakubiswe nabo barishimye barimo barasuhuza imiryango ku munsi wa bonane twebwe tuba duhari turi jisho dutambagira kugira ngo turebe uko bimeze turaza kugerageza turebe tujyeho mu burasirazuba bwa Ukraine tubanze turebe amakuru ari kuhavugwa noneho tunarebe n'abantu ubwabo impumeko yabo nta wamenya wasanga turi mu mandazi tuvuga yuko nta ntambara yigeze iba ku munsi wa 31 mu bice bya Ukraine ariko kandi yenda yanabaye tutarabimenya neza reka twihute cyane tujyeho mu bindi bice ndetse no ku mugabane wa Afrika tubanze turebe celebration zitandukanye uko zari zimeze hirya no hino ku isi Uwiteka nakomeze akumpera umugisha wowe tuhorana tukagendana kandi umwaka mushya muhire uzakomeze ubabere mwiza cyane cyane reka twihute tusubire mu kanya yakomeza avuga ati hari ibitero duherutse kugaba
hari ibitero duherutse kugaba ahantu hitwa Yenekiev. Ati tumaze kugaba ibitero aho ngaho ibingibi byasaga n'ibyashakaga kwereka abanya Ukraine ko byanze bikunze Uburusiya bufite ubushobozi bwo kuba bushobora kwigaruriza ndetse ibi bice byose abanya Ukraine barimo badashaka kuvamo ndetse bakomeza bagabaga ibitero ku basirikare bacu bakanacishamo rimwe na rimwe bakanabigaba no mu baturage bari aho ngaho ndetse Gole yongeye afata kandi asaba abaturage bandi bakiri muri ibi bice cyane cyane yavuze abari mu bice byo mu burasirazuba ruguru ruguru rusa n'uwenda kugana ku mupaka w'u Burusiya ndetse na Ukraine ahitwa Kupyanski ndetse n'ahandi hitwa Miski arongera avuga n'abandi bari ahantu hitwa Krimina amanuka hepfo nahari nahano uvuye Lyansky ahandi hitwa Zolate na Stakhanova ahose niburi kunkurikirana humve ndetse aramanuka aravuga ati ahandi na Archivski na Yenekiev ndetse ahantu hose uko tujye tuhavuga niko turimo turagerageza no kureba ukuntu twatanga message kubwira abaturage bakareba ukuntu bashobora kuva muri bino bice kuko byanze bikunze hangaha muri rugiye kuhakira kandi ni ibice bigiye birimo ingabo z'abanya Ukraine n'amabatayo bivugwa ko ayo mabatayo ashobora kuba akomeye rero icyo tugomba gukora cyambere n'ukubanza kubwira abaturage bakabanza bakavamo nkuko twari kwabikoze ubushize muri Kaison rero hano naho turashaka ko abaturage babanza kuvamo kuko baratubangamiye cyane aho tujya gushaka gukubita tutababarira ingabo z'abanya Ukraine turagira gutya tukajya kubona tukabona aho tugiye kurasa hari abaturage bikaba ngombwa yuko dufatamo feri noneho tukabanza kureba ukuntu twagerageza kuba twacengera muri icyo gice kugira ngo tubwire aba baturage babe bavuyemo ariko ikibazo hari igihe tubura inzira hari igihe ingabo zacu zibura inzira zigera kuri abo baturage bitewe n'uko ibyo bice bishobora kuba ari biba bifitwe n'ingabo z'abanya Ukraine niyo mpamvu twashatse kubikoresha mu buryo bw'amatangazo no mu buryo bwo mu itangazamakuru kugira ngo tugerageze kubwira aba baturage bagerageze bave muri izi nzira ndetse bareba ahandi hantu bashobora kuba bagiye kujya kuko byanze bikunze ibi ni byo twishizemo kandi umwaka utaha turashaka rwose kuba dukora ikintu kimeze nko kuba yenda dushimira ibice twagezeho byanze bikunze hano muri ibi bice abanya Ukraine batakirimo ku ruhande rwa Ukraine bacyumva ko Egori yatangaje ibingibi nabo bavuyeyo baravuga bati uyu ni umuvugizi w'ingabo za Ukraine utanakunda kuboneka kenshi cyane ngo agire ikintu atangaza yavuyeyo nawe aravuga ati ntabwo dukanzwe n'amagambo ya Igor turabizi ibi ni nk'indirimbo bahora baririmba kuko n'ubundi duhanganye nabo badasetse ikindi cya kabiri ntabwo bigeze bagaragaza ko banegirije mu kurwana mu gihe twahereye cyose hano muri Luhansk ndetse na Donetsk duhamya ko imirwanire yabo bafite ubu ngubu n'uburyo barimo bararwana aribwo bushobozi bwabo bafite ati ibyo kuvuga ngo yenda ngo bagiye gukora ibi cyangwa bagiye kubigenza gutya ibyo ntabwo banabuke bidute ndetse ibyo nibyo bavuga ko bashaka kubanza kwimura abaturage ndetse bareba ukuntu bashobora kuva ahanga babona uko bashobora kurwana ibi nabyo barabeshya ahantu hose harimo intambara muri Donetsk na Luhansk barabeshya nk'abaturage bakiri muri ibyo bice abaturage benshi bagiye bimuka abenshi bagiye mu ntara nk'iya Karakiv abandi bari za Niziyomo Karasanyi Layman Slovayanski na za Karamatarasiki na Konstantivoka aho hose niho bagiye ibindi barimo barababwira cyangwa batangaza ni ibinyoma kuko twebwe tuzi ko duhanganye n'ingabo z'u Burusiya ndetse byanze bikunze twizeye ko aribo duhanganye nabo kandi nta munsi batarwana ahubwo biracyabayobeye uyu ni umuvugizi w'ingabo z'abanya Ukraine wavuye amaze kumva ko Egole amaze
gutegura ibitero simusiga byo kugerageza gukubita atababarira ingabo z'abanya Ukraine, nawe avayo ahita amusubiza. Ngayo nguko reka dutegereze turebe ibitero simusiga by'ingabo z'abanya Ukraine ndetse n'ibitero bikomeye bindi bigiye kuva ku ruhande rw'Uburusiya, nkuko Igore yabitubwiye. Turebe aho kuntu bigomba kugenda. Reka twirukanke mu yandi makuru, Uwiteka akomeze aguhezagire.